Inama ku basore n'inkumi. Inama ya mbere. Isura ntiyubaka, hubaka ikiri muri iyo sura. Inama ya kabiri. Kubwirwa kenshi ndagukunda si ryo herezo, ahubwo amagambo aherekezwa n'ibikorwa. Icya gatatu. Irinde gukunda umuntu ugendeye ku byo afite, kuko ababifite bose siko bafite ingo nziza. Icya kane. Wipfa gukunda umuntu kuko umubabaro ukurikiraho utagira umuti. Icya gatanu. Irinde kwitwa umugore cyangwa umugabo utarashyingirwa, kuko igihe nyacyo cyo kubyitwa ntacyo uzaba ugishigaje umunezero w'abarushinze. Icya gatandatu. Irinde kugwa mu rukundo utaramenya uwo ukunze. Icya karindwi. Ibuka ko urushinze nabi ahandavuga urugo asigara abwirwa ngo ihangane, atabwirwa ngo mureke uzabona undi. Icya munani. Irinde gupanga umushinga wo gutekereza ko bizakorohera guhindura umuntu mwarashakanye, kuko ni mu bana azakwereka n'ibindi. Icya cyenda. Irinde gukunda umuntu ngo muzajye kubana utaramenya bimwe mu bibi by'uwo ukunda. Icya cumi. Shyira ku munzani amafuti ye, nusanga yoroheje uyihanganire, wibuke ko nta muntu utagira inenge. Naho nusanga hari ibikomeye kubyakira, witekereza ku rukundo umukunda, kuko uzahora ubabaye. Itandukanye nawe ushakira ahandi. Naho ubutaha. Ubuzima muri Yezu Kristu. Ugiye kuri YouTube ukandikamo ubuzima muri Yezu Kristu, haza inyigisho nyinshi zirimo. Icyo twifuza ni uko hajya hacaho inyigisho. Ufite inyigisho wese tumaze gusuzuma ko ari inyigisho yakubaka abantu, tukayishyiraho. N'ufite ikibazo akaba yakibaza. Burya hari ibibazo bifasha n'abantu, ibyo bibazo nabyo tukabishyiraho. Ufite ubuhamya tukabushyiraho. Ufite indirimbo nziza cyangwa se umuhanzi, iyi cano ibereho kugira ngo abakristo bayibonemo. Mu minsi iri imbere tuzashaka n'uburyo bwo kwigisha Bibiliya. Niyo wenda mu cyumweru kimwe hacaho inyigisho imwe, mu kindi cyumweru hakacaho indi nyigisho, buhoro buhoro Bibiliya tuzagenda twiga kandi tuzayirangiza. Nkaba nshimi rero abakristo bose bumva badutera ingabo mu bitugu, badufasha, baba urubyiruko, baba bakuze, mwese tubahaye ikaze, tuganire, dufatanyirize hamwe kubaka ingoma y'Imana. Burya hari igihe njye mbitekereza n'iyi cano, ubuzima iyo tubujyanye muri Yesu ururuwa kandi bukaryoha. Niyo mpamvu nayise ubuzima muri Yesu Kristu, kugira ngo umuntu niba ari umukristo yumve ko hari difference, hari aho yagombye gutandukanira n'umuntu. Bakristo bavandimwe, mwibuke ko twese duhamagariwe iyogeza butumwa. Uherereza cyangwa unyoherereze ubutumwa cyangwa se indirimbo n'ubuhamya byubaka abantu, kugira ngo abantu bere kuguma kuyobagurika. Bibutse gukora subscribe ndetse no gukanda iriya nzogera, kugira ngo uko hageze inyigisho kuri iyi channel ubuzima muri Yezu Kristu babimenye. Wifuza isengesho cyangwa ufite ikindi kibazo, wahamagara iyi nomero 0783301840.